Ndi kuribwa mu mutwe, nakubwiye ko bimeze. Ni gute indwara yo mu mutwe ivurirwa mu kigo? Ndagutera n'ubundi urushinge yambaye ipantaro, agace kamwe karya mu ipantaro, akandi kajye ku mutsi nshaka. Ntacyo. Uwo mutsi nshaka uri hariya. Ibyo nta kibazo, wewe ntera urushinge mpfa ko nari bukuremo ipantaro. Uratangira umbwira amazina, imyaka n'aho uturutse. Nitwa Dada. Mfite imyaka 50. Ndi umuturanyi wawe, naturutse aha ngaha hafi yawe hano. Cyane ntabwo bakora. Ngo uravura ngo bikomeye cyane. Kandi ngo usibye noneho no kuvura, ngo uranaganga. Ndanaganga, ntabwo wakubeshya. Wafashwe ute? Urababara rero. Ukuntu nafashwe ndibwa mu mutwe. Mu mutwe harakambya, bigenda byimuka bijya aha ngaha, bigenda mbese ntabwo bindi uruhande rumwe, byimuka. Ni ukuvuga ngo wagira ngo ni nka match, baratsinze wagira ngo bariho baratera rondage. Match? Baratsinze bariho baratera rondage. Nasobanukiwe. Byagufashe mu ijoro ryashize? Hari nijoro nari ndyamye. Ntabwo wari usanzwe ubigira? Reka reka. Ikibazo? Bagupimye ibiro? Cyane. Ufite ibiro bingahe? 60. Ni ukuvuga ngo urimo urumva ibintu byinshi mu mutwe wawe. Cyane. Ni mu mutwe gusa cyangwa n'ahandi? Ni mu mutwe muganga, nawe ukubwiye ni mu mutwe gusa. Kugira ngo mubwire ko iyo ndwara si wowe wa mbere uyirwaye. Ntabwo ndi Si wowe uwa mbere. umuntu wa mbere nyivuye. Ubwo n'ubundi nanjye uramvura nkire none. Ndagusobanurira nubwo ari bubikubwire wenda bikakugiraho ingaruka. Ni indwara zimeze nk'ibisazi. Ibisazi. Kuko bitari byakura bike. Dutinze n'ubundi nabigizemo uruhare nk'umuntu w'umudogiteri nkanjye wize, wasara. Niyo mpamvu naje, mvura nta kibazo, mvura. Ndakuvura ntugire ikibazo, ndetse urava hano unakize, urasubira n'ibyo mu byo wari urimo. Ukora iki mu busanzwe? Cyenda umwenjeniyeri. Ni byiza cyane ko kugira ikibazo cyo mu mutwe, nako kugira ibintu byo mu mutwe uri umwenjeniyeri ni ikibazo. Ni ikibazo. Ndagutera agashinge. Urushinge? Ni agashinge ni gatoya. Ah, urushinge. Ni agashinge gato mutera. Urushinge nta kibazo, ujya simbutinya, nta kibazo. Ni agashinge gato mutera ukava hano ukize, byaba na ngombwa ugasubira no mu kazi. Ujya kuri tere hari ibintu bitera runaka mu mutwe. Ni urushinge ruto cyane bugutere. Oya, urushinge sindutinya jyewe. Ukava hano byose birangiye. Kuno no gusubira mu kazi. Niba wumva tubyemeye rero, uraza gusa uraza kunsinyira hano, gusinya bisanzwe. Gusinya jyewe nsanzwe nanasinya n'ahandi hatandukanye. Njye nsanzwe nsinya. Nsanzwe nsinya rwose. Reka Ukuvuga ngo musinye nta ibintu kibazo. dukora tuba turi professional. Ni ibintu uba ugomba gukora byumvikanye n'umurwayi. Sawa. Cyane cyane n'umuntu nkawe ufite ikibazo cyo mu mutwe. Ubwo rero ugiye kuzana urushinge. Nta kibazo rwose muganga. Utere, uve hano ugize ute, ukize, usubire mu kazi. Nta kibazo. Urakoze cyane, ndagukunze cyane. Yatinze ari cyane. Ari cyane. Ngira ngo nagusobanuriye aho ndi bugutere urushinge. Ntaho wambwiye muganga. Ariko ndahakubwira ntugire ikibazo. Nta kibazo. Kuko niyo mpamvu turi abanyamwuga. Uvuye ahantu hose wumva abantu bavuga. Hoya, bakuvugaga rwose. Ntabwo ari wowe murwayi mu mutwe wa mbere nawe mvuye rumwe. Hari n'abo navuye, hari n'abavuye i Ndera. Nk'uko nabigusobanuriye, nta muntu wo mu muryango wabirwara, nta musazi mwa. Hari abo navuye barwaye ibintu nk'ibyo byawe bagapfa. Bagapfa. Bagapfa? Cyane, abandi bagakira. None Nawe rero urumva ndihegeye wenda. Wowe ushobora gupfa cyangwa se ugakira. Amahirwe menshi, aga amahirwe menshi, uburyo numvishe ubyumva, wowe urakira. Ibyo gupfa byo Ariko abenshi nabo navuye bagapfa. Bagapfa? Gupfa, ntugatinye gupfa. Upfuye nibwo ibintu byaba bikemutse. Niba wicara ukumva ibintu bimeze nka match mu mutwe wawe. Oya, biba bimeze nka match bagatsinda. Ariko nanjye ndakwifuriza gukira. Nuramuka wamenye tugafatanya, uzamkize. Ni ngombwa. Ngira ngo nagusobanuriye uko ngiye kukuvura. Ntabwo wabinsobanuriye. Ntabwo biri bugorane. Izi gana nazikoresheje, ariko no muri n'umuntu umeze nkawe w'umurwayi wo mu mutwe nazikoreshejeho mugenzi wawe ushobora gusanga ufite icyo mupfana. Izo ga uzikoresheje kundi mugenzi wanjye urwaye. Ariko urwaye urumva ko we yarakize. Kandi ntugire impungenge. Urumva ibintu nk'ibyo nanjye abantu benshi indwara igezweho. Icyo bita ikintu hari n'abaganga tugira indwara ziba zigezweho. Zigezweho. Ubundi ibintu bigezweho ni inyubako nshyashya. Oya, imodoka nshya za Ford. Muri Fidia ngira ngo wewe urambwira ngo indwara twatangira. Ngira ngo gusobanura ko ni bukuvure. Ntabwo wabinsobanuriye muganga. Ubu ni bugutera. Bimbwire bimenye ko umutera agashinge aho wenda ntabwo nakubwa wundi ugutera. Ugutera kibuno. Ugize ngo mu kibuno. Untera urushinge mu kibuno je ndwaye impiswi. Ndwaye icyo mu nda se? Ndi uruhinja uzaza kuvuga ko ugenda uruhinja nyine ndwaye icyo mu nda. Ntabwo mvuze mu kibuno. Ndagutera urushinge ku kibuno, agashinge. Ni kuri mu mutwe nakubwiye ko bimeze. Ni gute indwara yo mu mutwe ivurirwa mu kibuno? Oya, nawe mutera urushinge mu kibuno. Ayo ni muri tira. Ndagutera urushinge ku kibuno. Byose ni kimwe. Upfa kubura mu kibuno no ku kibuno byose ni kimwe. Ntabwo uri. Oya, hari ikintu ugomba gusaba. Njye unkure mu ipantaro. Njye hariya. Injeniyeri muzima. Ari tutarimo twemera. Njye nkure mu ipantaro imbere yawe. None se uri kuntinya ufite ubwoba ko nibureba ikibuno cyawe? Nta mpamvu yo gukuramo ipantaro. Ibyo babyita kuratisha ikibuno kandi n'ubundi ushobora kugera hariya hanze ugasara ukajya wambara ubusa, icyo kibuno urimo urabatisha kikaribwa n'isi yose. Kuko uko wakigereka ngo utere urushinge ngo kire. Oya, ntabwo buntere urushinge. Utekereza kabiri. Ntabwo ndibyemeye. Cyangwa simbyemeye. None se urashaka kugira ngo ugere koresha ubundi buryo bwose ntari gukura ipantaro. Na urabutura utakuramo ipantaro. Mfite urushinge rurerure ntugire ikibazo. Ndarugutera n'undi wambaye ipantaro. Ibyo ndabyemeye muga. Kuvuga ngo wowe ndagutera urushinge uri muranga ko ngutera ariko no mu rushinge rwanjye ni rurerure. Icyo nanze ni ukunkura mu ipantaro yewe. Ibyo ni ukuratisha ikibuno kandi n'ubundi ushobora kuba umusazi ukagenda ukerekana abantu bose. Ndagutera n'ubundi urushinge wambaye ipantaro, agace kamwe karajya mu ipantaro akandi kajya ku mutsi nshaka. Ntacyo. Uwo mutsi nshaka uri hariya. Ibyo nta kibazo wewe ntera urushinge ipfa ko nari bukuremo ipantaro. Ni ukuvuga ngo urumva nuko twumvikanye ubaye umwana mwiza. Ngaho haguruka uhindukire ndugutere ukire. We nta kibazo muga, nta kibazo. Hindukire. Pfa kuba utanguramo ipantaro yewe. Oya humura ipantaro se ko numvise nyine utayishaka. Sure. Biba bikomeye cyane. Uzi kumfumuye koko wano? Rwagezemo urimo kurwumva? Uramfumuye koko. Ariko urumva ko no mu mutwe nyine harimo ibintu. Gusa nyine niho ndagenda nyine ariko nkampfumuye muga. Ntabwo upfumuye nyine nibyo twashakaga kugira ngo upfumure. Ukire. Ubundi nyine ushaka inka ryama nkayo.